Banyarwanda, Banyarwandakazi, ndabashuhuje mbifuriza amahoro y'Imana. Aho muri hose ku isi n'ibihe murimo n'amasaha mufiteho muri hose ibihe bibabere byiza uko mubyifuza. Muri kumwe nanjye Sylvie Mukanyiko nk'uko nawe bamenyereje ndagira ngo tuganire noneho. Tuganire ku bintu binyuranye ku buzima bwacu muri rusange n'ubuzima bw'igihugu cyacu. Abo tumenyeranye nabashuhuje mukomere cyane. Kandi ntabwo noneho muri kumbona kuri video n'amajwi gusa nizere ko nta kibazo bibatera noneho kandi nabaje bwa mbere banyumvise bwa mbere namwe ndabaramukije kandi mbifuriza ikaze. Nagira ngo mbashishikarize kandi kukanda subscribe kandi mwiyandikishe nyine kugira ngo ibiganiro byanjye biri bizaho mugiye muhita mubibona. Ejo hashize rero ndavuga ejo hashize kubera ko twinjiye ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa karindwi. Ejo hashize yari umunsi mukuru wa Kizito Mihigo yagize imyaka 40 abanyarwanda aho bari hose abenshi cyane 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 abari hanze bamwijije umunsi mukuru we isabukuru ye bayijije babikoze neza rwose Imana ishimwe ko tukibashije. Abari mu gihugu bo ntibabibasha kubera ko bagipfukiranywe n'agahinda bagipfukiranywe n'ibibazo noneho byakubutiyeho no kubagumisha mu nzu ntabwo bashobora gusohokamo guma mu rugo yabaguye hejuru nk'uko dusanga tubivuga nta kindi kizayimara ni ukwibohoza ni ukubohoza ababashyira mu nzu kuko iyo umuntu agushyize mu nzu agafunga agashyiramo agafunga agashyiraho ingufuri urufunguzo akarugendana ntushobora gusohokamo ni uko mu Rwanda bimeze. Abari hanze rero twebwe dufite ubwinyagamburiro niyo mpamvu ababishoboye rwose babashije kubijyamo mu birori byo kumwizihiza. Uyu munsi kandi abandi twiriwe mu gahinda biriwe mu kiriyo cyo kwibuka mukashema Esperance wagiye ejo cyangwa ejo hanumva aribwo byamenyekanye cyangwa ejo bundi n'ejo ubwo n'ejo bundi nyine uyu munsi byabaye undi munsi ubwo rero nawe babiriwe mu kiriyo ni ukumutaramira ni ukumuherekeza nyine bwa nyuma umubiri we bakawushyingura niko bimeze. Ubuzima nk'uko murambi babwira ubuzima ni ahantu tuza guca kugira ngo tukomeze ibindi aho umuntu bari imbere yabwo ntawe uhasi naho umuntu ajya nyuma yabwo ntawe uhasi ariko aho turi aho tuba turi tuba turibana tuba tubayeho umuntu aba hasi niyo mpamvu tugomba aho tuzi tugomba kuhaba njye numva twagombye kuhaba neza mu mahoro tukahaba mu munezero umuntu akahaba uko abyifuza ntawumubangamiye kandi nawe ntawabangamiye. Ubwo rero muri aka kanya ngo tuganire ku buzima bw'igihugu cyacu njye mbiganisha muri politike ibintu byose biganisha muri politike nyine sinzi niba ari politike cyangwa se niba ari gusesengura wenda mba nkora nkatekereza nkategereza n'umwe nkagera kure cyangwa se nkaba najya mu bitekerezo bishobora gutuma abandi bantu banyumva nabi wenda bakavuga ati kanyika arashinyagura mu kanyiko nta kibuzima bumubwiye bw'abandi bantu ubwo romba ntekereza ntiya abanyarwanda twese turaboshye cyane ku buryo iyo umuntu abantu bagiye tubakoreshaho ibintu byinshi cyane tubakoreshaho amafaranga tubakoreshaho n'igihe cyinshi noneho abakiriho bakiri bazima tukabakoreshaho igihe gitoya bivugira ko ni muri urwo rwego nyine mvuga nti rwose abantu bababariye nagira unyumva nabi rwose kandi ni uburenganzira bwanjye bwo kubivuga bavuga nti kizito twamukoreye iminsi mikuru ikomeye cyane mu gihe abanyarwanda bari mu Rwanda bafungiye mu mazu bafungiranye nigeze kuba babwira mu kiganiro mbabwira nti mani bazungu bo rwose iyo umuntu agiye baravuga bati umuntu aragiye wagiye abajyanye inda ye
ntagarinje bivuga ni bo babivuga rwose bati ko batwigisha iyo yigeze mu gihugu cyo bari kwagusobanura ndi kwavuga bati wagiye aryanye indaye izo abandi zibasige zigomba kurya mpavuga nti abantu bagiye nibyo koko tugira gahinda tukabivuga tukagira ariko tujye ntitukagatindemo cyane cyangwa ngo tubakoresheho birigishe cyane aho ngo twite ku basigaye basigaye hari abana barimo gupfa mu Rwanda benshi cyane barimo kwicwa n'inzara ababyeyi barimo gushyingura abana babo wenda dushaka kuba tutabibona ahatabibona kubera ko wenda umuntu aba yagiye muri shuguri wenda z'ubuzima cyangwa se akirirwa akagenda nyine aka ntarebe wenda ntakurikirane sino abantu mu Rwanda barimo gupfa bashwe n'inzara kuko babafungiranye mu maso inkotengize bafungiranye mu maso barafungiranye rwose ntago ari ibanga babafungiranye nta kazi bagira bari batuzwe no kurya ariko basohotse bagiye gucishura cyangwa se bagiye gupagasa cyangwa se bagiye gutera umubyizi abantu rero ntago bakibasha kubikora none bari iki buri wese rwose wera nk'umuntu ushaka kuvuga wenda ngo mukangiko ngarakabyangagira gute abitekerezeho cyane ufate nk'umuntu utekereze kuri wa mama biciye umugabo cyangwa bafungiye umugabo wajyaga arya ariyo ko bacuruza agataro ufateho igihe umutekerezeho arimo kurya iki uwo mwana ari kumuha iki ntashobora no kurenga ku irembo ajya kuvoma amazi yo kumutekera wenda niyo yabona aho kawunga niyo yabona icyo kiro cy'umuceri babahaye cyangwa se ngo bari kubaha iroho ry'umuceri ngo n'ibishyimbo ngo indusu adashobora kujya kubitekesha kujya kubihinga wenda ngo bizabyara ibindi cyangwa se ngo ngajye kuvoma amazi yo kubitekesha umwana namuha iki abana barapfa abanyarwanda ndabibasubiriyemo inshuro nyinshi cyane ndavuga nti twese abanyarwanda aho turi hose ku isi nta n'umwe wishimye niyo mpamvu na bya bindi bakora by'ibihugu byishimye ku isi u Rwanda ruza mu mwanya wa nyuma abari hanze abari mu gihugu twese turashavuye abari hanze turapfusha umuntu tugatsinda mu kiriyo tugatsinda tugahangayika tugakoresha igihe cy'icyumweru cyose akazi karahagaze turimo kwibuka umuntu wagiye mu gihe n'abari mu gihugu nabo ntakiri bakora nabo barahangayitse muri rusange abanyarwanda twese turahangayitse nta n'umwe wavuga ngo ngaragize ngafite kiba ngo ni muzima kuko bino bihugu byo muri Scandinavia cyane biza ku myanya ya mbere y'abantu bishimye rwose ndabwiza ukuri mpamaze imyaka 21 muri kino gihugu ngiyewe urumva ko ahubwo yenda kuruta imyaka mpamaze yenda kuruta iyo namaze mu Rwanda muri Afurika yenda kungana rwose arabura aho gatoya ndabizi igitera abantu kwishima hano muri bino bihugu byo muri Scandinavia ndabizi ni ibyo byose by'uko by'umuntu apfuye ntago babitindaho si ukuvuga ko baba badakoze umuntu wabo si ukuvuga ko batagira agahinda si ukuvuga ko batababara ariko bo baravuga bati abasigaye bagomba gukomeza niba mu mama yapfuye asize abana abandi basigaye bakorera muri leta wera cyangwa se bakora ahandi hantu bagomba gukora kugira ngo bazirije imisoro yo kuzita kuri ba bana b'imfubyi ni ukuba babibara niyo mpamvu umwana usigaye ari imfubyi ntabwo ahangayika cyane ubuzima bwe bugakomeza akishima kuko burya kubura umubyeyi ukananyuma ukicwa n'inzara ntabwo wakwishima mu buzima bwawe bwose cyangwa se abantu bose bakishima umunsi bakaza ari benshi cyane baje gushyingura mama wawe umusozi ugakubita ukuzura ariko wamara gutirimuka ntihagire uzagaruka ntihagire n'uzongera kumenya kubaho ntacyo bimaze ariko bano bo mu bihugu byo muri Scandinavia bo rukamemu niyo birangiye umuntu wese ajya ku kazi mu gitondo abyuka ajya ku kazi atekereza ati reka njye gukorera leta noneho leta izamfata imisoro bazamfasha izafasha abana babuze ababyeyi ni uko babibara ikindi ntabwo nk'umubyeyi iyo yapfuye umwana we cyangwa se bamuha konji y'umunsi umwe cyangwa ibiri ntagayirenze ubundi agasubira mu kazi nuko bigenda sinzi niba ari ikibazo cy'umuco cyangwa se niba ari ikibazo cyo
simbizi ngo nugo wera tuzabiganiraho n'abandi bantu turehuruke twagikemura ngo sindi rari umuco ngo n'umuco ariko hari ningiye nkabona hari imico yo muri Afrika ine tuba tudindira cyane tutazamuka yego nibyo gukunda umuntu wawe kubushyingura ariko urushaka kumushyingura akagira akagenda abasigaye bagakora kugira ngo abasigaye abasize babashe kubona icyo kurya kuko babaje kubona abanyarwanda bari mu mazu bafungiranye abandi turi hanze ukabona tumeze nkaho turimo ku kanavuga batavuga ngo kubona inkotanyi zirakora zishatse igihugu cyagitubanze zirafata ibyemezo zishashiye dore ubu ngubu ya minsi yagwa mu rugo bari baragize 10 bongeye 5 bari 15 cyangwa se ibyo bongeraho ni simbizi nibirangira zongera hindi ntago bazongera guma mu rugo ntago izahagarara kuko ni akayiko bayoza nkuko ufata akayiko ukajya yoza igikoma ufatisha igikoma uhuta kugeza igihe igikoma kimariye kandi ntago akayiko burya karatira ntago akinywa kuko ufata igikoma ugasuka mu kanwa ukagotomera ntabwo ari kimwe ubwo rero inkota ntago zishobora kugira twazereka agahinda twazibwira twabyina ngo kizito yagize imyaka 40 nta inkota zamwishije zishobora kuzisubiraho gutyo gusa ntabwo kuba tubyinira kizito cyangwa se tubyinira abandi n'undi wagiye utumwishimiye ntabwo bikuraho ko inkotanyi zamwishe kandi zamwishe zibizi zabiteguye zarepanze zari zinazi ko ibyo bintu bizabaho ko zamwishimira kandi ahubwo nazo ziri mu bishyushya urugamba kugira ngo abantu tugume turangarire muri ibyo birangire ntabwo zabyitesha ni strategi y'urugamba rwose kuko murambi basobanurira strategi y'urugamba ni uko umuntu uwo muhanganye iyo ubonye arangaye mu kintu ahubwo uramufasha ukamufasha rwose kugira ngo akomeze arangaye nawe ukomeze wikorera ukomeze urugamba n'ibyo bizavugwa gitumba kuko ushobora kubona ku rugamba nyine ntabwo nabaye umusirikare ariko hari ibyo njyewe ndeba cyangwa se nkabisoma ushobora kubona umuntu wenda muhanganye acanye umuriro ahantu nawe ukagenda ukiyeranje ukagenda ugacara undi ruhande rwe noneho umuntu akaba azi ngo ni imiriro yabo uko ari ibiri uwo nguwo akirara wowe ukamureba ku jisho ukaza kugenda ukamutwika cyangwa se ugatwika inzu aryanyemo n'injoro asinziriye azi ko ngo murafatanyije ubwo rero ibintu bya kizito ibintu by'ibiriyo n'iki byose rwose inkotanyi zibishyuhamo nta gitangaza cyabamo kuko bituma zishobora kuturangarizamo rwose tukajya twirara kubera ko kizito zamwishe zibizi kandi zibishaka zarabeshye cyamwishe birarangira umwaka uringicura urashize bamwishe ku buryo rwose nta kibabwiye kandi bazi ko tuzakomeza tukamwizihiza n'imyaka 50 yayizihiza tukirya tukinywa tugifungura amashampanye tugihuha amabuji ya kizito kandi zo zikomeza gutuba igihugu zikigurishwa gishaka abazungu baza basimbura ngo uko bashaka baza batubanga buri wese afata icyo ashaka byarabaye nk'iyansina ngufi yo ku muhanda yo ku nzira niyo umwana mugufi iyo bamutumye urukoma niyo agenda agacaho ntabwo ajya kureba indende ugasanga yansina yashyizeho inkuma zose n'umwumba nawo barawuca ubwo rero rwose munyarwandakazi dukomere ariko dukomere twibuke kizito tunagana no mu Rwanda kuko ntabwo nkeka ko byamushimisha kubona abantu bamwe bafungiranye mu mazu abandi barimo kurya kunywa ubona rwose nta kibazo rwose ni byiza guserebura ariko nkanjye byazashimisha ibingibi turi gukora tubikoze inkotanyi zarekuye igihugu abantu bose twabuze tukaba tubishimira birenze ukwemera tukaba tubishimira
tukazikura tukanazikorera no kumva zabo tukazikorera iwabo mu ngo bavukiye n'ababyeyi babo bahari cyangwa se ni wacu aho bagiye batsinda abantu bacu tukabaho tukorera za anniversary muze dushyiremo akabaraga ubutaha imyaka itaha two kuzabikorera hanze tukabikorera hanze rwose kuko kubikorera hanze bitiza ingembo bitiza imbaraga inkotanye ntago bizambura imbaraga nuko mbibona rwose nuko ibya bitekerezo byanjye ibya bitekerezo bya mukangiko Sylvia nta wundi wabimbwiye ngo mbimuvugire ni ibyanjye murambabarira rwose ntagire uvuga ngo wenda ngo yatanga ibitekerezo by'abandi ni ibitekerezo byanjye bimviye mu mutwe rwose nuko byumva ko tugomba abanyarwanda turi hanze tugomba kugabanya tugabakugabanya kuko kizito yarabitubwiye mu ndirimbo ze nyinshi avuga ati n'iya ndirimbo ngaho kuguhomba naguhombye hari aho avuga ati abantu badusingiza badushimagiza bashaka gutuma dutumurongo dutumurongo cyane tukibagirwa imana ikizito tureka kumusingiza cyane kuko ntago nkako yabyishimira kubona akarengane yavuze mu Rwanda bwo kariyongereye apfiriye kariyongereye mu Rwanda noneho abo hanze tukaba tukimusingiza reka bariho ndangiriza Abanyarwanda abanyarwandakazi mbasezereho mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza ariko dutekereza mu Rwanda dutekereza u Rwanda dutekereza niba wa mugani ukoreye amakarita abiri imwe igenera u Rwanda ugenera igihugu cyawe kuko gukomeza kurira hanze gukomeza kunywera hanze ngiye mbona ahubwo bizanatugwa nabi nyuma bizajya binatugusha hasi cyangwa se bidutere bishuko cyangwa se bintu twicishe kuko erega umuntu arapfa ibiryo byinshi birica rwose mukomere cyane Imana ibahe umugisha kandi mbifurize gukomeza kugubwa neza n'ibyo murimo byose murakarama.